Mbese waba uzi ibanga ry'iminsi? Iminsi ni imitindi. Iminsi irashukana. Iminsi ntihaga. Kandi ugaburiye iminsi ntiyuzuza imbehe. Iminsi iteka inzovu mu rwabya. Uhingira iminsi ntaruhuka. Abahanga nabo bati akabando k'iminsi ugaca hakiri kare. Ese nawe waba uzi iminsi? Ese wabasha kumenya iminsi? Agateruwe n'iminsi ntikaremera, kandi utazi iminsi arata urugo. Mbega iminsi! Umwambi w'iminsi ntuwuhusha. Iminsi icura idaciye amakara. Iminsi ivuguta nta muvuba. Mbese iminsi urayizi? Ntawe usakarira iminsi. Iminsi inyagira n'uwugamye, kandi unyagiwe n'iminsi ntashira imbeho. Uhunga iminsi ukayisanga imbere, kandi nuhunga iminsi ntukayibwire iyo ugiye, kuko yo izakwisangirayo. Iminsi ihengeza idahengamye, kandi usenyewe n'iminsi ntasiga amatongo. Mbese iminsi urayizi? Nshuti, iminsi ni imitindi. Usahuwe n'iminsi ntagira uwo abaza, kandi uwiciwe n'iminsi aratuza, ntarwana, kuko ntawe urwana n'iminsi. Usangira n'iminsi arasahura. Iminsi nikurwaza ntukiyahure, nawe uzayirwaza. Mbese wumvise iminsi? Iminsi ni imitindi. Iminsi nigusaba ntuzayime, uzayihe mu gacece, kuko ntizaceceka kugusaba. Iminsi niguha izina, uzaryakire wishimye, ntuzarwane nayo, kuko iminsi ni nayo izakwambura iryo zina. Ntuzanywane n'iminsi,
kugira ngo itazagutamaza. Iminsi nigutiza uzarye bwangu, kuko iyo yagutije ni nayo izakwima. Ntuzarakazwe n'iminsi, ntuzababazwe n'iminsi, uzahore wishimira iminsi, kabone n'ubwo yo yakubabaza, kuko itazigera ikubabarira. Iminsi ntawe urwana n'iminsi.